Fata inkoni nkwereke ibindi. Haleluya, fata inkoni nkwereke ibindi. Njye nabujije ngo ndi umwana. Uwo mwana muto ntugekore didimashe. Mana uraberewe, berewe n'amashimwe yo muri iyi si. Ako kamwe tugafite kwanditseho Njye nako nazanye nibagiwe mvuye mu kabande. Nabwo umuswari. Igare ryari ryanditseho. Senga dukora Magnificat, turakwemera nk'umusitari. Nanjye ndabemera bya. Ako mungurira agacupa. Agacupa unywa akahe gacupa se? Nk'umutobe. Umutobe se ugura angahe? 300. Yonyine? Ako ni gereka mbabwire. Magnificat, jye nimunyinisha Imana. Oya, barambwiye ngo uzi gucuranga, nibyo cyangwa Nzi n'ibihu? gucuranga. No kuvuza ingoma se? Yebu, mwazanye ingoma akatwereka de. Zana nk'ikivita aho ngaho tuvugire. Ndahise mama, uko mwese mubura umuntu nzanira igare sa muri aho ribuze. Ubwo mwamuzaniye igare. Niko. Narizane. Zana iryo gare. Igare rya niriye se shakamba? Ryanditseho dusenga dukora. Dusenga. Akoreraga hariya. Ni n'abandi bo hanze. Mbona umwana agiye kunzanira. Shaka umwana arizana, ariko tubanze mbanze tuganire. Ndebe wowe genda handi dukura imyumbati ryanditseho dusenga dukora. Usanga hano Magnificat agiye kungura umutobe. None se shaka ngo igare ryari ryanditseho? Senga dukora. Musenga mukora. Mwazanye iryo jerekani umuntu akaducurangira. Tugiye kubyina noneho. Barambwiye ngo uzi kuvuza ingoma, ngo uzi no gucuranga. Ako Magnificat, ni amacupa ngangurira. Wavuze wowe uvuza ingoma ahangaha Mama shakamba. we, zana. Arahiye ahubwo ahuye n'umunyutsi. Iryo jerekani iri he? Yizane, banguka banguka. Ikaramu. Ikaramu si Muze ni nziza. ikaramu. Oh, wabonye? Uraje mwana, banguka banguka. Nabanguke. Urumva noneho tugiye gusenga dukora. Fata agacupa. Iyo ni Ngenda acuranga hano kuri gitari. Ntese ntufite dore ngizi ingoma bambwiye ngo ziguti kuvuza ingoma. Abantu barambwiye ngo urarinze. Banza ujye kungura icupa kwa Tambo. Iyo ushaka. Agahoga we. Ndamuzi. Nawe uramuzi. Ndamuzi. Arahiye pe. Ni umuntu mwiza cyane usobanutse. Arasobanutse. Ni mu Imana. Noneho tugiye kureba koko niba asobanutse cyangwa atari ibihuha. Muhereze, hereza shakamba. Ntubizi twagiye. Amasezerano y'Imana. Nagazahera zaza. Dugisegukire kuzera. Nagaza. Nawe umutini utatahinza bibonizera imbuto kiziringira Uwiteka. Aka kantu ni gatoya. Nini ndomoro nini? Ni nini? Nira ndomoro mwe. Yakaye nini? Ariko Ntabwo muzi ko genzi gukubita ingoma. Ndakuzi rwose. Ubwo se kubera iki? Mama we. Ndashaka kugira ngo dushyire mu mavuta. Uduterere nk'akantu kadushyire mu mavuta noneho Ariko tubyine. reka mbabwire, muzane ingoma nini. Ariko se nta muntu ufite ikintu Shangazi kinini. nakubise ingoma sha mwana. Uravuga isukuri. Ariko jya ukanya turebe. Uraberewe mana, uraberewe. Arahiye ko. Uraberewe n'amashimwe yo muri iyi si. Uraberewe mana, uraberewe. Rega mana, uraberewe. Shakamba. Haleluya. Ndakubaza kukubaza, ndakubaza kukubaza. Watangiye kuvuza ingoma ryari? Njye nabujije ngo ndi umwana. N'umwana. Uwo mwana muto ntugekore didimashe muri ADEPR ndi umwana. Jewe ntabwo Magnificat, uretse ko twareranywe wenda Imana ikabaha amateka meza. Wowe ntagunze. Njye ndakuzi. Ndabona. Ndakuzi ucuranga akagitari ariko. Imwe si. Ni ukuvuga uzi gucuranga izihe gitari? Ni baze, ni solo? Njye nzi solo, nzi baze, nzi kopa nyuma. Byose byose. Byose. Yego data. Nunguzi genda papa jira zikuzanira umuhereze nkwereke. Wabacurangira. Ariko se wazagutumira ubundi. Ndetse waza sinakubwana najyanye na papa Jezi. Hara kwa muhanzi hariya. Wari ubi Kanombe. Aya bamaye kopa nyuma batabemera. Abacuranga baremera. Ba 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 ba. None reka mubwire. Bihi. Uyu muntu usanzwe umuzi. Niko bimeze. Niko bimeze. Niko bimeze. Kandi nawe nabonye uzi kubyina. Niko bimeze. Mushyiremo akarimbo bihira abyina. Noneho twagiye. Abyine noneho agahogo ahuye n'umunyutsi. Twagiye. Urashaka kahe? Ako ushaka kose. Ngo fata inkoni nkwereke ibindushya. Fata inkoni nkwereke ibindushya. Haleluya, fata inkoni nkwereke ibindushya. Haleluya, fata inkoni nkwereke ibindushya. Fata inkoni nkwereke ibindushya. Ngo nimwereke ibindi sha. Ati ngo nimwereke ibindi sha. Nimwereke ibindi sha. Bihira, urarenze, urarenze. Reka mbabwire, ni ukuri kw'Imana, bambwiye ngo icupa nangahe? 300. 300 icupa. Ubundi agahugu huye n'umunyarwanda. Byo ntabwo ari rimwe. None kaka. Umuhanzi. Umva nkubwire. Umuhanzi. Sakamba, reka nkubwire. Okay, uyu yitwa Pascal. Umva, sibo mwayinjiyemo nta nubwo mbizi. Ubwo ro Duhuye n'umukozi w'isibo araduhagaritse, karabaye. None se muyobozi? Oya. Muyobo, reka tuganire Ujya nk'umuyobozi. kwinjira mu isibo. Reka tuganire nk'umuyobozi. Ndabizi. Oya wesha, reka wewe nonaha. Stop. Sindi umukuru w'isibo. Itonde wamaze. Uyu niwe mukuru w'isibo, reka tumwubahe. Wamaze. Mbirukane. Twirukane sha. Twirukane. Twirukane sha. Mbirukane. Natwirukane, atubabarire. Nahita mbirukana nkabakura aha ngaha. Twirukane sha. Tubabarire, Tugukubite tubabarire, ino nkoni turi kuvugisha ingoma. Tubabarire, tubabarire. Aha ni mu Rwanda, ntabwo ari muri Kongo. Tubabarire rwose. Ahubwo Muyobozi. ngwino tubyine. Tubabarire. Ngwino tubyine. Hari ukuntu bakanyorosha neza. Umva, mpamagare. Bakanyorosha ibintu bikagenda neza. Umva se, umva se, uri kumva hano ni mu isibo yanjye. Bose turakubaha, muyobozi. Ubwo rero kumbwira ngo ibiki n'ibiki. Reka abantu bakore. Turakubaha. Mwe muri gusakuza habaye iki? Tubabarire, muyobozi. Ahubwo kuje nabi. Tubabarire, muyobozi. Mutesha abantu. Usanze turi kurwanaho. Tubabarire rwose, muyobozi. Ariko mwana, sicyo mfa ramwe. Shaje nugakomera igare ryanjye, njyewe nigendere. Tubabarire, muyobozi. Igare ryawe nyine. Ariko se irangamuntu. Ni filimi turimo hano, turi muri filimi. Mureke Shakamba, reka Shakamba, turi kwiganira na Shakamba n'uyu muvandimwe tujeyininga, twe turi kuganira bisanzwe ari Abantu bagutera imbere yo kaza. Nta Irangamuntu yanjye itagora igare ryanjye nigendere. Bimeze gutya. Rwose turi kuganira bisanzwe. Turazitanga turaba. Ntubizi se? Ndabizi. Twita ingegera. Oya, ndabizi musa. Gute abantu bavangavanga? Ashatse twanabireka, subizi. Oya, ndabizi musa. Turabi. Uri umusaza, bro. Turi. Oya, ndabizi. Ahubwo Yes. witerura agakorasi. Tugomba kuyimenya. Oya, nibyo rwose. Si n'umusaveri. Ndabizi, urarenze umusa kuva kera upfa agashira ndakubwiye n'abagore b'umuryango remezo wawe. None se aba bana batumvira, ahubwo mujye mubaha. Aba bana batumvira abantu, mwagiye mwumvira abantu bakuru koko. N'umugabo usanga hari iruhande rwa mwe bundika imyumbati, handi kwa Rwemera, iwabo wa Rwemera, utarahagera kuri ya myumbati bakuye. Kuva wamanda rimwe rimwe kujya mu gatatu. Njyewe ndabuzwa n'iki kuri guhasa? Duhereza amafaranga. Ngo Uriya mwana Ubwo araza. filime ya mbere yavuyeho, ubwo iya mbere Ubwo watubwiye. byarindwi. Ubwo iya Uriya kabiri. mwana araza atubwira. Akababwira iki? Ngo fata imyanzuro Kogi. twifuza. Fata imyanzuro twifuza, fata imyanzuro. Imbabazi z'abantu babe bari bibeshye barahubutse. Rero muzatwereke amafilime mwadufasha niyo yanyu. Agahu gahuye n'umunyutsi, reka nkubwire, agahu gahuye n'umunyutsi pe. Namwe ahubwo umuryango ntibazatwereka kuri televiziyo mukajya mubona shakari. Reka nkubwire, ubu Shakamba agiye kuba icyamamare. Chaka. Mama we. Wa, ntubizi? Ariko njyana. Ntubizi? Reka nkubwire, Magnifique, kubeshya n'icyasi kwiba. Njye ndi umucuranzi. Njyewe ndabizi kuva kera. Yaba ingoma, yaba sembare, yaba seti, yaba baze, yaba soro. Byose. Ntabwo kandi ari kwibeshya. Agahu gahuye n'umunyutsi. Papa Rero arabizi. shyiraho kamwe twigendere kwinywera icupa. Twazamukire. Shyiramo kamwe. Tangira sha, fungura uririmba iyi ngoma, ariko ni ntoya. Ni ntoya, nta kibazo, ubutaha nzazana ikigoma kingana uko. Zamura wowe. Azamura. Njye ntabwo ni. Ngo ninde waje kugosora wa mama we, agataha tukubonye wa mwana we? Yewe, ndaje kugusura wa mana we, hagataha takubonye wa mana we. Waje kugusura wa mwana we, agataha tukubonye wa mwana we. Ndabaza kugusura wa mana we, hagataha takubonye wa mana we. Nkwereke ibintu cya- Ati ngo ninkwereke ibindi cya. Nkwereke ibintu cya- Ati ngo ninkwereke ibindi cya. Ati ngo ninkwereke ibindi cya. Ati ngo ninkwereke ibindi cya. Ibihe ibindi. Ibihe bindi. Mama we. Noneho rero ndashaka kukubaza, ubundi iyo uri kumwe n'abandi bantu gutya, ukabona abantu barakwishimiye gutya, ucuranga bishimye, ubyakira gutya? Ahubwo ikibazo, reka ngoma ari ntoya. Twareshenyesha mwana. Ingoma yabaye ntoya. Yo mu ingoma nini. Genda uzane hari injerekani kwa Papa Jezi. Hari. Tuyicurange neza dukubita amakoraza afatika. Reka nkubwize ukuri. Ngenda ajya kuyizana. Genda uyizane. Genda uyizane. Hari kuzanagaruka yenda ko turi kumwe. Turi kumwe. Turi kumwe no Imana nkuru. Nzagutambira wangiriye neza. Naho. Tambira uri Imana nkuru. Nzagutambira. Nzagutambira wangiriye neza. Nzagutambira wangiriye neza. Nzagutambira wangiriye neza. Nzagutambira uri Imana nkuru. Gutambira wangiriye neza. Reka rero mbashimire ko mwemeye kuganira na Mario Media, mbabwira ngo njyewe nakagaruka nk'ibisanzwe, ndi umuntu wanyu n'ubundi se ndabeshya. Magnificat turakwemera nk'umusitari. Nanjye ndabemera byatari. Sana. Hanyuma rero yerekana nakugwiza ukuri. Ye banganiro. Yewe uko biri kose nanakomera. Mpamvu nemeye kuba nanavuza n'ingoma. Kuba nawe bafitemo gahunda yo kuduha agaciro zakaduha agaciro. Bro, nanjye ndabemera byatari. Sana. Ntabwo ubona iyo unteze ku kagare kanjye kitwa dusenga dukora, nkagupeza mu kibungo nkakugeza ku cyapa, nutunyishyura ugatuma sekwisamani yewe na televiziyo washaka na televiziyo. Ewa ni ukuri kw'Imana. Kandi iriya gare ryari ryitwa dusenga dukora igihe uzana imodoka cyangwa moto. Kw'Imana igenzana yivu. Bangiriye neza. Bangiriye neza. Nza gusanga bangiriye neza. Bangiriye neza. Hanyuma bihira. Aka karirimbo, kubera iki utekana ukaririmbo bihira? Ndagakunda gose. Kino wakundira kuba ndiho ni Imana. Iyo ntabona Imana mba narapfuye. Niko Yesu agomba gukora. Wamaye byiza cyane. Reka ngushimire kubera ko wemeye kuganira natwe tukagirana ibyishimo bingana gutya. Jewe umunsi kuwundi mba ndi kumwe nawe, mba mpari kugira ngo mbashe kumva, mbashe gusangiza abantu. Ko dutanga agapfukamunwa. Nta kibazo. Nyambare. Ni ukuvuga ngo Avuga mwari tugafite twanditse Aje nako nazanye nibagiwe mvuye mu kabande. Nabwo umuswari. Nabwo umuswari wabihe. Umuswari. Umuswari. Ihangane. Reka namabwire. Iyi ngoma nanjye kwishyira hasi. Yishyire hasi. Yishyire hasi pe. Amafaranga. Ubyina se karuko uba wishimye. Bihira. Nta kibazo rwose. Nuko ko Imana ndagushimiye ko. Mugiye kubyinana? Mugiye kubyinana? Uraberewe Mana uraberewe. Uraberewe n'amashimwe yo muri iyi si. Turaberewe Mana uraberewe. Erega Mana uraberewe. Haleluya. Amen. Uraberewe. Uraberewe n'amashimwe yo muri iyi si. Uraberewe Mana uraberewe. Erega Mana uraberewe. Ni byiza cyane rero. Hanyuma rero murumva bamerewe mute nyuma yo guhimbaza Imana? Tumerewe neza rwose. Turi amahoro. Niki kibashimishije? Gihe kishimishije. Muri byose dukoze nuko turirimbiye Imana. Muririmbiye Imana. Imana ni nyampuhwe, Imana ni nyimbabazi, Imana ni nyembaraga. Imana itanga ibintu byinshi cyane. Nanjye nishimiye kuririmbana nanjye muririmba ibintu byiza cyane. Ego amen amen. Hanyuma rero niki mwabwira abantu babakurikiye bari kubareba? Jewe ikintu nabwira abantu badukurikiye nuko buri wese ahagaze hano ashimishijwe nuko turi kuririmbira Imana. Yaba turi guterana ingumi n'ibipfusi amaraso ari kumeneka ntago abantu baba bahagaze hano. Babashinye Imana ko duhagaze aha dushima Imana tubwiza izina ry'Imana. Amen. Imana ishimwe yagwe icyubahiro. Hanyuma ni ikihe kintu Imana igeze kugukorera ukavuga uti Imana ibaho koko? Njyewe njye ikintu Imana yankoreye, njye nabaye umunyonzi kuva kera, nyongera mu mujyi wa Kigali. Imana irahandindira mvayo napfuye. Maze Imana imaze kundinda ndaza ngera intanga y'Ubugesera iwacu ariho navukiye, ndahaba nawe ndacyari umunyonzi, nkora akazi k'ubunyonzi kandi karanunze imyaka 20 ndi umunyonzi, da amahoro nta kibazo mfite, mbayeho nk'uko bisanzwe ubuzima busanzwe bwose. Ibyo ndabishimira Imana, Imana ntabwo icyubahiro. Amen amen. Hanyuma bihira. Nkanjye bihira bake nitwa Jean Marie Vianney, birake Jean Marie Vianney. Mwiseka ariko giye mukora guseka inanga. Seka ni nabyo byiza. Ubundi jewe nari umwana muto yamba hano mu Bugesera. Ngiye Kigali. Muri za 90. Ngeze Kigali inambaza gutera. Hariho inamba zigeze munga, inamba yatemba mu mujyi wa Kigali. Nkabura ni wacu aho sinanzi inzira ijya iwacu. Aribwo bafata igihugu cy'u Rwanda, bafata radiyo Rwanda, niho nayimagaze nambaye ikabutura 85. Aribwo nazengurukaga umujyi wose ndawuzi, nkabura n'iwabo ati: "Se uriya mwana bimeze biti?" Ariko kuba Inkotanyi zaratumye igihugu baza, ni Inkotanyi ziza kudujyana kuri Saint-André, aribwo zatuyoboraga Saint-André. Ndazamuka, badushyira kuri Saint-André, batugaburira. I Kigali nta myumbati dukura. Nibo bantu, nibo batumye mbaho n'iyi saha, ntabwo nzabanga n'undi wese azanabimenye. Ariko nagendaga i Kigali yose nkabona na mama namwe na Coro uhari, bose bari bamaze kuhagevamo. Noneho ngenda ndavuga ni: "Nyagasani, nzabigenza gute?" Ariko n'ubu ngubu ndishima kuba nkiriho. Niyo ndi hano jyewe ubwanjye nkabona Imana ndayikunda paka mpfuye, ntazabatera ubwoba. Merci, reka tugushimire ko wemere kuganira natwe, Bihira. Amahoro rwose. Reka rero mbashimire ko mwemeye kuganira na Mario Media, mbabwira ngo mwakoze cyane kubana natwe. Iyi yari show kagaruka nk'ibisanzwe. Imana ibandebera icyoroshye.